Rwanda we, Rwanda nziza, urahora utera imbere, ibikorwa remezo hafi aha ngaha. Watwubakiye amashuri, utwubakira n'ibitaro, abanyeshuri n'urubyiruko bari kwiga nta mpungenge. Tuzagutora 100%, uri umubyeyi mwiza uyobora u Rwanda, nta wundi twabona no mu mahanga, yuko ari wowe mungeri wacu. Rwanda nziza, Rwanda ndata, uri igihugu cyanjye, nzahora ngushima, nzakurata igihe cyose, yuko Rwanda tengamaye. Ufite ibikorwa remezo, ufite umutekano usesuye mu gihugu hose no mu mahanga. Rwanda rero baragushima, ndarata Rwanda, ndarata igihugu cyacu n'umubyeyi wacu Perezida Paul Kagame watugejejeho byinshi, utugezaho n'amaterambere. Rero ibyo ndabigushimira, wadukoreye byinshi cyane bitangaje, twubakira amashuri ndetse n'ibitaro n'ibigo nderabuzima, ntawe ukirembera mu rugo, usigaye umuha ambilanse ikamujyana ikamugeza ku bitaro. Umutekano iwacu, ingabo zawe ziraturinda, zikaturinda inyuma y'igipangu no ku muryango turasohoka. Iyo dusohotse geti dusanga abasirikari ku muryango, umutekano wawe urasakaye mu gihugu. Rwanda nziza, njye ndagushima, uri umubyeyi mwiza, uri umubyeyi usumba byose, uri umubyeyi usumba abandi. Perezida Paul Kagame ndagushima, nta kindi nakurata uretse ibikorwa byawe, nzahora ngushima kandi ngusingiza, nzahora ndata ibyiza byawe, nzahora ngushimira ibikorwa byawe byiza nibyo watugejejeho. Nzakurata, nzakwamamaza mu gihugu hose ndetse no mu mahanga, mvuga ibikorwa byawe yuko uri umubyeyi mwiza, udutoza umuco nyarwanda twebwe nk'Abanyarwanda. Rero gihugu cyacu tengamaye, tengamaye 100%, tuzahora tugushimira. Rwanda urakaramba, urakaramba mu gihugu hose ndetse no mu.